Bantu b'Imana, nari maze igihe kinini ntaganira namwe kubera amasomo, ariko nararangije, narayatsinze. Imana yangiriye neza umwaka ushize, muzi ko ari umwaka w'ubuhanuzi bwiza bwo kuzuzwa ibintu byinshi, ibyanjye byinshi byaruzuye. Ndabishimira Imana rero. None uyu munsi ndagira ngo ntabwo ndibutse ibyo nigishije kera, nabibonye biri kuri YouTube byinshi, ariko ndagira ngo musobanure n'introduce amasomo azaba muri kino cy'umweru, kuko nako muri kuno kwezi, uko kwezi kose nzigisha inyigisho zigendanye n'ubuntu, ibyo bita grace. Inyigisho y'uyu munsi yo iri buvuge isezerano rishya, ko ryasimbuye isezerano rishaje, isezerano rya kera. Tugendane rero, Imana izadufashe kugira ngo twumve impamvu y'inyigisho y'ubuntu izamara ukwezi. Imana kandi ibane nanjye mu byo negura, ngo bijye bihura n'ibyo umutima wanyu wari ukeneye kumva mu buryo bwo mu mwuka ndetse no mu buryo bwo mu mubiri. Mu gihe ndi gukora introduction, ndagira ngo mbasobanurire aho tugeze mu buryo bw'Imana muri gahunda yayo. Abize Bibiliya bayisanzemo ibihe birindwi by'ingenzi, babyita dispensation, ibihe bigendana n'amateka y'ubushake bw'Imana, nuko Imana yagiye yigaragariza abantu bo ku isi. Ibyo bihe birindwi ngiye kwibanyuramo nihuse ngo mwumve aho ndi gukura igihe cy'ubuntu, hanyuma aricyo tuzatindaho muri uku kwezi. Hari igihe bise ngo ni igihe cya innocence, nanze kubishyira mu Kinyarwanda, kuko mu by'ukuri igihe cya innocence wakita igihe cyo kutamenya ikibi n'icyiza. Ni igihe Adamu yari ari, ni kuva ku kuremwa kw'isi n'ijuru kugeza igihe Adamu yari ari muri Edeni adafite icyaha, kikaba cyararangiranye n'igihe bakoze icyaha bakarya ku giti babujijwe. Igihe icyo gihe kimara ntawe ukizi mu myaka neza, ariko umuntu abona ko ari gitoya. Igihe cya kabiri ni igihe bita conscience, igihe cyo kumenya ikibi n'icyiza, gitangirana na Eva na Adamu bakoze icyaha bakavanwa muri Edeni. Icyo gihe gishobora kuba cyaramaze igihe kinini kigera ku myaka irenga 1656, kuko kirangirana n'umwuzure wa Noa, igihe Noa yakuraga inkuge umwuzure ukarimbura abantu bari bariho. Igihe cya gatatu kivugwa muri Bibiliya gitangira cyitwa guverinoma y'abantu cyangwa y'ibintu y'ibihugu, gitangirana na Noa n'urubyaro rwe, kikaza gukomeza kugeza kuri Aburahamu. Mu by'ukuri cyamaze imyaka irenga 325. Igihe cya kane kivugwa muri Bibiliya cy'imibanire y'Imana n'abantu, kivuga amasezerano yahabaye hagati ya Aburahamu n'urubyaro rwe n'Imana. Icyo gihe gitangira ku gihe cyo kurobanura Aburahamu ngo azabe uw'Imana izakuramo igihugu n'ibihugu byinshi kandi abe se w'abizera, kikamara hafi imyaka 430 ariko irarenga, kubera yuko gitangirana na Aburahamu kikarangirana n'igihe Isirayeli yagombaga kuva mu bucakara bwo muri Egiputa, mu bubata bwa esikaravaje bwo muri Egiputa. Hakurikiraho igihe cy'amategeko gitangirana na Mose mu butayu bwa Sinayi, icyo gihe kikageza ku rupfu rwa Yesu. Cyamaze ahanini imyaka irenga 1500, gitangirana no guhabwa amategeko ku musozi wa Sinayi, kikarangizanya no gupfa kwa Yesu. Icyo gihe mwagisoma mu Barewi kuva igice cya 19 kugeza ku gice cya 23, niho basobanura amasezerano Isirayeli yagiranye n'Imana. Nababwira ko kiragiye cy'amasezerano ya Aburahamu kireba gusa Aburahamu n'urubyaro rwe kugeza ku miryango 12 ya Isirayeli. Igihe cy'amategeko kireba gusa igihugu cya Isirayeli. Noneho Isirayeli yagombaga guherwa imigisha
guhabwa imigisha ari uko yatunganyije amategeko igahabwa ibihano ari uko itayatunganyije guhera rero ku gihe cyo kuremwa kugeza ku gihe cy'amategeko hariho igitabo muri Bibiliya kimwe cyitwa Isezerano rya kera Ancien Testament cyangwa se Old Covenant icyo gitabo ni igice kimwe kinini cya Bibiliya igitabo igice gikurikiraho igihe gikurikiraho cyitwa icy'ubuntu ni igihe gitangirana n'intumwa na Yesu cyane cyane ku rupfu rwa Yesu ni igihe bita igihe cy'isezerano rishya Nouveau Testament cyangwa Old New Covenant iki gihe kigizwe n'isezerano rishingiye ku maraso ya Yesu Kristo nk'uko Yesu abyivugira mu gice muri Luka muri 22 ku murongo wa 20 ati munywa ya maraso y'isezerano rishya azamenerwa mwebwe intumwa zanjye nabigishwa n'abandi benshi iki gihe cy'ubuntu nicyo gihe cy'itorero bita ngo Age of Grace cyangwa se Age of Church nicyo gihe cy'ubuntu icyo gihe cy'ubuntu kivugwa muri Danieli igice cya 9 ku murongo wa 24 akavuga yuko Israel izamara izabitariho izabititayeho mu byukuri n'Imana mu cyumweru hagati y'icyumweru cya 69 n'icyumweru cya 70 mu byukuri igihe cy'ibyumweru bibiri bingana n'igihe cy'imyaka 2000 iki gihe cy'ubuntu gitangira Yesu apfuye itorero mu byukuri rigatangira neza ku munsi wa Pentecote kizarangira Yesu aje gutwara itorero arijyanye mu ijuru aho yavuze ngo nzagaruka kubatwara aho mba ndi namwe bariho muba ushobora gusoma mu Batesalonike ba mbere ku murongo wa 4 igice cya 4 cyose noneho iki gihe cy'ubuntu kibumbiye hamwe abantu b'isi yose n'abayahudi bizeye Yesu naho ibihe bya mbere ntago byari bibumbiye cyane cyane igihe cy'amategeko n'igihe cy'amasezerano ya Aburahamu ntago cyari kibumbiye isi yose hamwe cyari gifumbiye Isirayeli gusa ariko igihe cy'ubuntu gifite Isirayeli n'abantu b'abanyamahanga Jewish and Gentiles abanya Isirayeli n'abanyamahanga bose igihe cy'ubuntu ariko natwe turimo ubu ngubu ntago dusabwa gukurikiza amategeko abantu bakirimo basabwa kwizera Imana no kwizera Yesu ushobora gusoma muri Yohana 3:18 igihe cy'ubuntu Imana ntago iba mu rusengero rw'i Yerusalemu umwuka w'Imana atuye mu mitima y'abizera Yesu bakabarize n'imirimo Yesu yakoze abizera Yesu ushobora gusoma muri Yohana 14 uhereye ku murongo wa 16 kugera ku 26 kandi abo bizera Yesu si ukwizera Yesu by'izina ni ukwizera imirimo Yesu yakoze kwihagije aro ntituzi igihe Yesu azazira gutwarira itorero ariko tuzi ko icyo gihe kizaza gitunguranye ntituzi umunsi n'isaha duzi gusa ko igihe kizabaho gitunguranye kandi cyamara kubaho hagashira imyaka 7 abajyanywe mu ijuru bavutse bwa kabiri bajyanywe mu ijuru noneho icyo gihe cy'imyaka 7 kikaba igihe cyo gutotezwa ko bazabasigaye ku isi kandi igihe cy'imyaka 7 kikaba igihe cyo guca imanza Imana izaba iri guca imanza nyuma igihe cy'imyaka 7 cyarangira Yesu akagaruka ku isi agarukanye n'abamarayika n'abakijijwe bakaza gutabara Isirayeli n'abazaba bari ku isi batotezwa na Antikriste nyuma hagatangira igihe cy'ubutegetsi bwa Yesu nk'umuntu ku isi uzamara imyaka 1000 ntabwo icyo gihe cy'ubutegetsi ndi bukiteho murumva rero ibihe bitandatu byabayeho muri Bibiliya nibyo tugiye kwitaho ibyo bihe bitandatu nako 7 turi bwite ku gihe cya 6 ari cyo cy'ubuntu nicyo nzitaho uku kwezi kose muri introduction yanjye nibyo nashakaga kugeraho n'inyigisho zanjye rero nyinshi kuko mbabwira ko zitegura umugeni ziganisha mu kumvisha abantu ko igihe cy'ubuntu kimaze imyaka deja 2000 kiri kurangira ndababwiza ukuri yuko hari abantu bo muri ibi bihe turimo batazapfa batarabona itorero ryagiye ibi bihe turimo bantu muri kuntega amatwi abantu bamwe bo muri bino bihe ntabwo muzapfa mutarabona itorero rigiye niba uzajyana naryo ni byiza niba utazajyana naryo nakababaro
kuko hazasigara abazasigara bazababara cyane, bazakizwa nabo ariko bazakizwa ari uko bapfiriye, ntago bazongera kwitabaza gupfirwa na Yesu kugeza igihe azagarukira kubatabara. Niyo mpamvu rero ndi umuvugabutumwa mu bategura umugeni, ndi umuvugabutumwa mu babwira ko igihe cyarangiye, igihe cy'ubuntu kirimo kirangira, hashize imyaka yose ushatse yarangira. Nimbona akanya ko kubaha imibare, ntitwagombye kurenza umwaka w'ibihumbi bibiri na mirongo irindwi Yesu ataragaruka gutwara itorero. Niba mvuze gutyo ntimuvuge ngo yavuze yuko nta gihe kizwi, nta saha, nanjye nta munsi mvuze, nta n'isaha mvuze, ariko igihe nzabonera akanya ko kubasobanurira impamvu mvuze bibiri na mirongo irindwi uzabyumva. Yesu azagaruka, abantu muri kunyumva bamwe mukiriho, ntabwo ari mwese ariko bamukiriho. Ndavuga agarutse gutwara itorero, ntagaruka kurangira kwishi. Niyo mpamvu rero uku kwezi ngira ngo mbashishikarize kumenya aho turi n'aho twicaye, two kujya twishushanya nabi ibihe bitari ibyacu. Turebe rero mu Baheburayo, ubu ntangiye noneho isezerano rishya ryakuye irishaje. Ndangije introduction. Isezerano rishya ryakuyeho irishaje. Abaheburayo igice cya munani ku murongo wa 13. Ubwo Uwiteka yavuze ati isezerano rishya, ibyo bigaragaza yuko yashajishije irya mbere, kandi igishaje kikaba gikuru, kiba cyenda gushira. Ibi ngibi biri mu nyito y'inyigisho, ntabwo nzi niba hari igisobanuro kidasanzwe nari nkwiye kubaha. Icyo nababwira ni uko mbere y'uko nigita ngo ni isezerano rishya ryakuyeho irishaje, abantu benshi bakunze gutekereza yuko iyo umuntu avuze ngo isezerano rya kera ryavuyeho cyangwa ntirigifite akamaro cyangwa ntirigifite umumaro ukomeye uruta isezerano rishya, ntidukwiye kuryitaho kuruta uko twakwita ku isezerano rishya. Abantu batekereza hari ko turi kwigisha Bibiliya igice. Niyo mpamvu mbasomeye uyu murongo wo mu Baheburayo wanditswe na Pawulo wari Umuyahudi, wababwiye ngo Imana ubwayo ivuze ngo isezerano rishya yari imaze gushajisha isezerano rya kera. Hanyuma hano kavuga ngo igishaje kikaba gikuru, kiba cyenda gushira. Impamvu yavuze ngo cyenda gushira ntavuze ngo cyashize ni ukubera iki? Pawulo yandika ibi, Isirayeli yari ikiri igihugu, Abayisirayeli bari bakiri igihugu. Pawulo yandika ibi Abaroma, ni igitabo yanditse ari mu buroko bw'i Roma, ariko yandika ibi. Iki gihe Isirayeli cyari igihugu yajyaga subirayo kujya gusura, akajya kuvugana n'intumwa, abantu bavuye mu mahanga bakajya gusura igihugu cyabo bagasubira muri Isirayeli. Niyo mpamvu ngo cyenda gushira cyashize ryari? Iki gihe cyashize mu mwaka wa 70 hafi aho ngaho, igihe basenyaga Yerusalemu bagasenya igihugu cya Isirayeli, bakakirukana muri icyo gihugu aho babikoze n'Abaromani, bakahatuza Abarabu. Icyo gihugu bakagihindurira izina, ntibongere kucyita Isirayeli, bakacyita Palestina, ari byo biriho muri kino gihe. Ndabibutsa ko nigeze kubivuga cyangwa bize amateka murabizi, Isirayeli yongeye kwitwa igihugu cyitwa Isirayeli mu 1948. Ni ukuvuga ngo hari hashize kuva mu mwaka wa 70 kugeza mu 1948 igihugu cya Isirayeli kitabaho, kitagira iryo zina, hari igihugu cyitwa Palestina. None Isirayeli yarongeye ibyutsa umutwe, cya giti cy'umutini cyarongeye kigira amababi. Yemwe bantu, Yesu yaravuze ngo nimubone igiti cy'umutini cyongeye kugira amababi, ngo abantu b'icyo gihe igihe cy'igiti cy'umutini cyameze amababi, ngo ntibazarangiraho bose batabonye kugaruka kwe. Iki gihe naho Pawulo yashoboraga guhita avuga ati igihe cyacu cyararangiye, ariko mu mwaka wa 70 yaratawuzi kuzabaho ukaza ugasenya Yerusalemu. Navuze ngo mwaka wa 2070, kuko nibwo imyaka 2000 izaba yuzuye neza, Yerusalemu yarasenyutse, Isirayeli itakibaho. Impamvu ubu Isirayeli yagarutse tukaba twavuga ko Isirayeli yabaye igihugu neza, murayizi ningeze kuyivuga mu yandi masomo, Isirayeli ntabwo iragira kapitali yayo yuzuye, Isirayeli ntabwo iragaruza ubutaka bwayo, cyane cyane ahari hubatse urusengero rugomba kuzaba ruriho mu gihe cya mileniyumu. Niyo mpamvu ntabwo Isirayeli izashobora kubaka uru rusengero mu gihe cya tribulation, kuko bazaba bayemereye nabi.
niba musoma amateka mukaba muzi gusoma ibihe muri amasezerano amaze gusinywa muri kino gihe na Iran mureba ntabwo nshaka kujya mu mateka no mu makuru ya kino gihe ariko ndababwira ngo iki gihe cyarashize igihe cy'amategeko cyashize mu mwaka wa 70 nyuma yo kuvuka kwa Yesu reka nikomereze ushaka rero inkuru yose irambuye ivuga iby'isezerano rya kera ko ryashize ujye gusoma mu Baheburayo umurongo igice cya 8 kuva ku murongo wa 6 kugera ku 13 yewe wanasoma ko byari byarahanuwe na Yeremiya kuva mu gice cya 33 uhereye ku murongo wa 31 kugera ku 34 impamvu bantu mu gisinziriye mu mategeko ndabakangura isezerano rya kera ryari rishingiye ku mirimo abantu bagomba gukora ubahiriza amategeko y'Imana bayikora neza bagahabwa imigisha bakora nabi bagahabwa ibihano isezerano rya kera ryari rigizwe ahanini no gukora neza ugahembwa wakora nabi ugahanwa ugahabwa imivumo hari imigisha ikurikira gukurikiza amategeko hari n'imivumo ikurikira kwangiza cyangwa kutubahiriza amategeko kandi iyo wicaga rimwe wagahishe yose ibyo rero muri iyo mivumo harimo ibyago by'intambara inzara uburwayi n'ibindi umuntu atarondora ariko niba ushaka kubirondora ujye gusoma mu Barewi igice cya 26 cyose aho rero Imana inavuga ko Abayisraeli igihe bazaba bayihemukiye bakica isezerano ariko bakihana bakayigarukira bakihana ibyaha byabo bakana n'ibyo basekuru babo izabagarukira ikongera kwibuka isezerano ryabo ikibuka yuko yagiranye amasezerano na Aburahamu ikagirana na Isaac ikagirana na Yakobo ikibuka ikabagirira imbabazi ibyo ujye kubireba mu Barewi 26 kuva ku murongo wa 41 n'umurongo wa 42 ntago cyo gihe kuko atari icyacu ndagira ngo gusa mbabwire yuko bihari ubu buzima bwo kubaho Isirayeli yubahiriza amategeko bwari ubwa Isirayeli gusa dabor ntago ari ubw'abantu bose ariko ntago yabishoboye nayo niyo mpamvu Imana iri sezerano rishingiye ku bikorwa by'abantu yarikuyeho Bibiliya ikemeza ko ritari rinoze dore nguko uko Abaheburayo babivuga ku murongo wa gice cya 8 ku murongo wa 7 ngo iyo isezerano rya mbere riza kuba ritagira inenge ntago byari kuba ngombwa ko risimbuzwa irindi sezerano rya kabiri namwe uyu munsi niba mwigishwa kubahiriza amategeko iyo Imana isanga ibyo byari bikwiriye binoze bihagije na Isirayeli yarabishoboye ntabwo yari kubisimbuza ibindi kubahiriza amategeko nta na rimwe bijya bizana gukiranuka nta na rimwe bizana ikindi uretse gucirwaho iteka no guhabwa ibihano bijyanye n'ibihabwa abica amategeko n'iki gihe cy'ubuntu turimo abantu bakigendera ku isezerano rishaje ryavuyeho bakigendera mu gukiranirwa n'imirimo yabo bakora bakurikiza amategeko nibo ubwabo bishyiriraho imivumo ibakurikirana ndabivuga neza nibo ubwabo bishyiriraho imivumo ibakurikirana kuko iyo mivumo yageneye gukurikirana abica amategeko bose abo bantu iyo ari abakirisitu nababwira ngo igihe cy'ubuntu kirabarangiranye kandi kibapfiriye ubusa igihe cy'umudendezo cy'abana b'Imana bahawe kirabarangiranye kandi cyabapfiriye ubusa mwaragendesheje katurebe rero abakirisitu bagitegekwa n'amategeko igihe cy'ubuntu cyabapfiriye ubusa ntabwo ari njye ubivuga murabisanga mu byo ngiye kubasomera ndumva igihe cy'ubuntu muzi igihe gitangira Yesu avuga ngo iri ni isezerano amaraso yanjye ni isezerano rishya nayo isezerano rishya ntabwo nirwe mpabasomera nababwiye aho umurongo bifite ntangira muri introduction ariko reka mbabwire mu Bagalatiya ko mwatakaje umudendezo w'abana b'Imana kubera kwihambira ku gihe kitari icyanyu ubwo mu Bagalatiya 5 turasoma umurongo wa 1 n'uwa 4 tuze gusimbuka tugere ku 13 n'uwa 14 aho haranditse ngo ubwo Kristo yatubaturiye kuba abo umudendezo nuko muhagarare mushikamye mutatongera kubohwa n'ububata nanditse hagati ngo bw'amategeko kuko nibyo agiye gusobanura basubiremo ubwo Kristo yatubaturiye kuba abo umudendezo
nuko muhagarare mushikamye mutacyongera kubaho n'ububata bw'amategeko akubw'amategeko nakongeyeho ariko hirya nibyo bisobanura umurongo wa kabiri ngo dore ngewe Pahulo ndababwira yuko nimukebwa ari byo byari ntangira yo gukurikiza amategeko nimukebwa Kirisitu atazagira icyo abamarira mwabyumvise muwamufite Kirisitu ariko ntagira icyo abamarira kandi ndababwira umuntu wese ukebwa yuko azaba afite umwenda wo kurangiza ibyategetswe n'amategeko byose mwebwe muravanga ngo nda ntimwisiramura ariko iyo mushaka kurangiza ibyakurikizwe n'amategeko byose mugaruka mubakurikiza amategeko mugaruka mubazahanwa nayo mategeko nibyo mutarangije ngo mwebwe abashaka umurongo wa kane mwebwe abashaka gutsindishirizwa n'amategeko mutandukanyijwe na Kristo hariho akaba akitso ariko bandi utekereza ayo magambo abashaka gukindishirizwa n'amategeko ngo mutandukanyijwe na Kristo uretse ko mbisubiyemo singe wabyanditse byanditswe na Pawulo kuko mwaguye muretse ubuntu bw'Imana precisément abakurikiza amategeko abayagenderaho precisément Pawulo yaravuze ngo mwaraguye muretse ubuntu arakomeza agasobanura yuko uko kugwa kwaje nyuma yuko abantu nyamara bari bamaze kwizera ubu hari abantu bakite byo bagiye baza babigisha amategeko kurusha uko babigisha ubuntu mwakirijwe ku buntu murangije babesha ko muzabeshwaho n'amategeko umurongo wa 13 n'uwa 14 haravuga ngo bene data mwahamagariwe umudendezo ariko umudendezo wanyu ntimukawugire urwitwazo rwo gukurikiza ibya kamere ahubwo mukorerane mu rukundo ngo kuko amategeko yose asohorera mu ijambo rimwe ngo ukunde mugenzi wawe uko wikunda icyatumye nsimbuka nkangakomeza kubera kukuntu abantu bigisha iby'amategeko babayobya ahubwo nkabereka impamvu abo bantu bakunze kubitsimbararaho bakeka ko bari gukora neza batekereza ko bakora neza batekereza yuko n'uwigisha amategeko urabuza abantu gukora ibya kamere ntabwo kubuza abantu gukora ibya kamere biterwa no kwigisha abantu gusubira mu gihe cy'amategeko no mu bubata bwayo namaze igihe kinini nigisha ibya kamere hari mwatekereje ko ntigishaga ibyo ibingibi kamere ni twebwe ntabwo turwana na satani nkuko abantu bakunze kubyigisha satani yaratsinzwe ntabwo turwana n'ibyaha nkuko n'amategeko nkuko abantu bakunze kubyigisha ibyo bya hawe igihe cyabyo birarangira ariko turwana na kamere yacu kuko kamere ni twebwe kandi iyo kamere igomba guhinduka hanyuma irwana kubera iki kubera ko haba hajemo umwuka bibangikana bidakundanye niyo mpamvu rero umuntu wahawe ubuntu asigara arwana na kamere ntiyemererwa kwemera ko kamere itajya ku mwuka wamugezemo biratandukanye no kubwira abantu ngo iyo umaze gukizwa ugomba gusubira mu bubata bw'amategeko oya kandi kurwana na kamere natanze inyigisho nyinshi zisobanura uko dushobora guhangana na kamere ntabwo harimo kubahiriza amategeko harimo kumenya kamere yacu tukayibwira ngo tegekwa cyangwa umvira gutegekwa n'umwuka bantu mukurikiza amategeko mwabigize umugati wa mu gitondo ku manywa na nimugoroba ngo mwaraguye mwatakaje ubuntu Kristo wabavutsemo ntimuha umwanya wo gukora ntacyo abamariye Abaroma 4:14 kujya ku murongo wa 15. Aho haranditse ngo abiringira amategeko iyaba aribo baragwa kwizera kuba guhindutse ubusa. Ngo niryo sezerano rya Satani rikaba ripfuye. 15. Ngo kuko icyo amategeko azana ni umujinya ariko amategeko atari nta gicumuro kihaba. Numvise mu bibazo nasubije mu ngo hari abantu basigaye bahimba n'amategeko atanditse aho amategeko ataba nta cyaha kihari uwo maze kurongoreje ubundi aho amategeko atagira icyo akubwira ntibuzakubuze kuba ku rugo rwawe nta cyaha kihaba bigisha mukunda kuba abayisraeli muzajye kwitura muri Isirayeli ariko niba mutari abafarasha murahomberamo Abaroma 23 ngo kuko bose bakoze ibyaha ntibashyikira ubwiza bw'Imana ahubwo batsindishirizwa n'ubuntu bwayo ngo ibibahereye ubusa ibibahereye iki ntacyo ubusa
ngo kubwo gucungurwa kubonerwa muri Kristo Yesu. Ntabwo nashatse kuza kuvuga byose by'ubuntu ngo mbirangize n'amaverse agenda bishimangira ngo nyarangize. Yewe burya Bibiliya yuzuye ubuntu nuko abantu bakunda kwigisha amategeko. Gusa ndongera mbibutse ngiye kubaha umwanya wo kubaha ibibazo ngo tugiye kwiga uku kwezi kwa gatanu ubuntu bw'Imana bubonekera muri Yesu Kristo. Hanyuma ndabatumira gutangira gusoma Bibiliya mukurikije ibibazo muzambaza ku bijyanye n'ubuntu. Ndabizi iyo izi nyigisho zitangiwe ziba zigiye kuvuguruza benshi bigishije iby'amategeko. Nyuma ndabasaba ko muzajya nabo mubabaza igituma batinda ku mategeko bakirengagiza nk'ibi ngibi. Ibihe by'Imana bigiye bigabanyamo, bigabanyijemo, bigabanyijemo. Iyo ufashe igihe kitari cyo ukacyapurika ku kindi gihe, ntabwo ubona umusaruro wari utegereje. Impamvu y'ingenzi ituma ndi kubabwira ngo nimukanguke, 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 iba nashoboraga kutayibabwira byampa amahoro kurusha kwibabwira. Nuko Imana ishaka ko muri kino gihe abitegura ko Yesu ashobora kuza kubatwara, mwibuka impamvu azabatwara. Ntabwo azabatwarira ko mukiranukijwe n'ibyo mukora, azabatwara ko mwakiranukijwe no kwizera ibyo we yakoze. Abenshi mutizera ibyo Yesu yakoze mukwizera ibyo muri gukora muzatangara. Ndongera kubaburira, muzatangara nimukomeza kwiringira imirimo yanyu mutiringiye iyo Yesu yakoze. Muzatangara nimukomeza gutekereza ko mwakirijwe ku buntu ariko mukaba mugakiza ku mategeko. Muzatangara. Impamvu umuvumo w'uburwayi, umuvumo w'ibibazo uriho, ibitangaza mutegereza mutabibona, ntabwo bira bitangaza byigeze biba mu gihe cy'amategeko, bira bitangaza byabayeho mu gihe cy'ubuntu. Ntabwo bira bitangaza byahawe akiranutsi, ntabwo bira bitangaza byahawe adakora ibyaha, bira bitangaza byahawe abarwayi. Yesu yazanywe n'abarwayi, ntabwo yazanywe n'abazima. None mwebwe mumaze kwinjira mu buntu musubira inyuma mukajya kuba mu gice cy'abita bazima kandi mwari mu rwanyi. Nuko gihe mumaze kwita bazima mwirukana muganga mukamubuza gukora, mukamubuza kubavura. Umuntu yigeze kumbaza ngo ariko se ngo amategeko kwese ataje kuyakuraho, tuzabona igihe cyo kubivuga. Ariko nabivuga muri makeya, ntabwo yakuyeho kubera iki? Amategeko yarabereho kugaragaza ibyaha by'abantu, none yarabigaragaje kandi agaragaza ko umuntu adashobora gukiranuka ayakurikije. Niyo mpamvu Yesu agira akamaro. Iyo amategeko ataza kubaho ngo agaragaze ko ibyaha biriho kandi ko nta muntu ushobora kuyakurikiza ngo yabishobore, nta kamaro Yesu yari kumara, nta agaciro Yesu yari kugira. Agaciro k'ubuntu gatangwa n'uko twamaze gusobanukirwa ko amategeko ariho kandi amategeko akaba yaraciragaho abantu urubanza nta badashobora gukiranuka namba. Reka mbareke mubaze ibibazo, hanyuma Imana ibahe umugisha kandi izabafungure, muyitegure mushikamye. Nta munsi n'igihe cyo kugaruka gutwara itorero. Ese none yazagaruka gutwara itorero mbere y'uko imyaka 2000 irangira? Yenda imyaka 7 y'ubucamanza, imyaka 7 yo gutotezwa kuko bazaba bari ku isi, ikaba nayo iri mu gihe cy'ubuntu kubera ko muri iyo myaka 7 bari ku isi bazipfira bazakizwa. Ubwo ngubwo waba uzasigara utotezwa warabonye igihe cyo kubaho udatotezwa, cyo kwizera gusa ukabona byose ku buntu kikagupfira ubusa? Ntabwo tuzi igihe cy'ubuntu igihe kizarangira. Ese kizarangirana no kuzamurwa ku itorero? Ntabwo ari neza, gishobora no gukomeza kikageza mu gihe cya tribulation. Ese igihe cy'ubuntu kizarangira muri millennium? Yee, millennium izababwamo nande nanze kubijyamo, izababwamo n'abavutse bwa kabiri n'abazaba baracitse ku icumu rya tribulation mu myaka 7 yo gutotezwa, n'abazaba bari barakijijwe n'amaraso yabo. Reka mbareke mu bazi ibibazo, tuzakomeza mu kimwe gitaha. Imana ibahe umugisha. Muve kuri myuti mubaze niba hari ibibazo. Amen. Kwigisha kenshi ubuntu agakiza ku buntu, kuko ntacyo tubikorera kugira ngo duhabwe agakiza. Ni umurimo Kristo yakoze, tukakira gucanuka kwa Kristo. Bavuga ko
ari ukwakuraja icyaha wa Kristo ko ntawe ndese bakoze icyaha ntacyo bitwereka ko n'ubundi imirimo yabo ntacyo ntabwo bakiranura wenda mushaka ko mwavugaho buhoro iyo kritike mwebwe mwavugaho iki Imana wamugisha iyo kritike nange nigeze no kuyisubiza Bibiliya irayisubiza iravuga ngo ntitutwitwaze ubuntu ngo dukore ibyaha nana yivuzeho nyine nuko ntayitinzeho navuze ngo ntitukitwaze guhamagarirwa umudendezo ngo tube mu buzima bwa kamere noneho itandukanyirizo ryo gutinya kuvuga ubuntu ngo utekereza ko abantu bazakora icyaha no kutigisha amategeko ko abantu bagomba kuyikurikiza ukigisha ubuntu hanyuma ukazabona abantu badakora icyaha ni inyigisho zanjye byose nicyo zavuze kuva natangira nigishije double kamere impamvu nigishije kamere sinigisha amategeko naberetse uburyo kamere ibangamira umwuka kandi mbereka uburyo kamere itegekwa hakoreshejwe uburyo bw'umwuka hadakoreshejwe uburyo bwo gukurikiza amategeko niyo mpamvu niba hari umuntu ukurikira ibyo nigisha ukurikira umuhamagaro nahawe wo kumugira icyo mumarira ibyo byose ntuzabitakaza nyama ntabwo umuntu ukurikiza iby'ubuntu n'umwuka ari ugwa mu gukora ibyaha ahubwo wisanga ari wowe ubahiriza amategeko utanabitekerejeho utagombye kuba ari byutsimbararaho kugira ngo ukurikize iby'ubuntu kandi utisha amategeko twabivuze ugomba gukora iby'urukundo iyo ukoze iby'urukundo usanga n'iby'amategeko wabyubahirije ariko utigeze wita ku by'amategeko noneho mu gihe cyo gukora iby'urukundo birashoboka gukora ibyaha ibyaha ukoze mu gihe ugamije gukora iby'urukundo nabyo warabibabariwe kandi ukomeza kubibabarirwa nk'uko wababariwe n'ibya mbere igihe mbere utarakizwa abigisha iby'amategeko igituma bitagira umumaro ari nabyo mutangiye kubona ese ntago murabona ko amatorero ari gufunga ntago murabona ko amatorero ari gufunga muri ibihugu byose byitwa ko byakijwe haba mu Burayi haba muri Amerika haba muri Canada amatorero muzayasure murebe amatorero ataratangira gufunga amatorero agifite urubyiruko agifite abantu bumva nayigisha ubuntu iwacu muri Afrika impamvu muhabona ububyutse amatorero ahari afite kwigisha ku buntu kurusha kwigisha ku byo gukurikiza amategeko reka nkubwire abafite impungenge zo kugisha ubuntu ngo ahari nibwo bakwigisha b'amategeko nibwo abantu batakora ibyaha muri ibesha kuva igihe cy'intumwa intumwa zatangiye nazo zishaka kwigisha iby'amategeko kurusha kwigisha iby'ubuntu icyo nicyo cyatumye Yesu nubwo atoye intumwa 12 imukiyahura bagatora intumwa 10 bagasagara 11 intumwa zikitorera mu ya 12 itwa Matiyasi tutazi icyo yamaze hanyuma ikaza Yesu akaza kuvuga ngo mwebwe nubwo nabatoranyije ariko ntimwizera ntago bizeye byatumye atabemerera ko bari bo baba intumwa z'amahanga yari yabahaye ubwo muhamagaro ariko kubera ko bashatse guhindura abantu mu abanyamategeko bo gukurikiza amategeko uhereye kuri Petero mukuru w'intumwa byatumye Yesu atora indi ntumwa itarabanye nabo yitwa Pahulo abari yagira intumwa yo kubwiriza amahanga witegereje umubano wa Pahulo n'izindi ntumwa harimo Petero na Yohana kuko aribo bari barashyizwe imbere Petero na Yohana hamwe na Pahulo bahora bahanganye ku by'amategeko Pahulo ababwira ngo ntimukazirike abakijijwe ho amategeko natwe twananiwe gukurikiza ni ukuvuga ngo guhangana ko kwigisha amategeko no kwigisha ubuntu ntago ari iby'iki gihe bitangirira ku gihe cy'intumwa Pahulo kandi yatsinze intumwa Petero na Yohana muri ibyo bintu byo kwigisha amategeko yarabatsinze agera naho akoba navuga gukoba amwaraza Petero mu ruhame Petero ashatse gukurikiza by'amategeko undi yarigishije iby'ubuntu aramubwira ati Petero ndakugaye mu ruhame ngo umenye ko ibyo uri gukora by'uburyarya atari byo Kristo byatumye tumukurikira nagira ngo nkubwire ngo ivugurura ryatumye ubungubu ndi kwigisha ntari pastoro ntitwa padiri ryaturutse ku mugabo witwa Ruteri nawe waje kugera igihe itorero ryaratangiye kuzamba ryigisha amategeko ryararengeje kuri kuvuga amategeko ari muri Bibiliya rigeza no gushyira ku mategeko ya Kiliziya Ruteri aza kusobanukirwa yuko ubuntu buruta ibyo bintu byose bigisha guhera kuri Ruteri umuntu umwe wari wivumbuye icyo gihe ntibamumereye neza niho havuye amatorero yose ya Giporomuzi yose n'abaporo
ubuporo bivuga guhakana bahakanaga gukwigisha inyigisho z'amategeko uwo muntu nubwo ari umwe yazengurutse isi uburayi bw'amajyaruguru bwose n'abaporo amerika yose n'abaporo ibyo bihugu byashinzwe kubera ubuporo ibihugu by'abaporo byigishijwe ubuntu kurusha uko byigishwa amategeko uyu munsi batangiye guhindura bakigisha iby'amategeko bari guswigigira bari gusubira inyuma niyo mpamvu rero ntukwiye kugira impungenge ngo nibigisha ubuntu hazabaho ibyaha none se ko bigisha amategeko ibyaha byaragabanutse cyangwa nibwo byabaye byinshi muri uyu munsi muri iki gihe ndi kubabwira ngo Yesu agiye kugaruka inyigisho z'abigisha iby'ubuntu nizo zikomeye abigisha ubuntu nibo bafite amatorero nyamatorero abigisha iby'amategeko uzarebe none se ugira ngo ni uko Imana idashaka ko abantu bakizwa ariko ntabwo Imana ishaka ko abantu bayobywa ntabwo rero abavuga gutinya kwigisha ubuntu ngo ahari nibigisha ubuntu abantu bazagwa mu byaha n'ubundi barabikoze bigisha amategeko kandi ibyaha ntibyavuyeho ahubwo byariyongereye nta nubwo navuga ngo abantu bose bazabyemera impaka zo kwigisha ubuntu n'amategeko nkubwiye ko zaheye ku gihe cy'intumwa zirongera ziza kubyutsa umutwe cyane ku gihe cya Luteri n'uyu munsi zaragarutse ntago nzazikuraho icyo mpamara rwarirwa gusa ni ukubwira abana b'Imana mwakijwe koko ngo muhitemo eza mugendera mu mategeko ariko mumenye urubanza ruzabacirwa rukurikiye ko mwagende mu mategeko mwerengagije ubuntu mwagize ubuntu ubusa mwaraguye eza mukurikiza ubuntu noneho mushobora kuba mwaruvandika uburenganzira bwo kuba abana b'Imana donc igituma hanini uyu munsi mfashe ijambo nshize amanga kurusha mbere kuko mbere sinabikoraga gutya uyu muhamagaro nawe hawe 1996 sinawukora impamvu nuko icyo gihe numvaga ntaho nahera mvuga ibi bintu ariko ubu ngubu mfite aho nahera mbivuga noneho sinkiri njyenyine nta nubwo nshishikajwe no kwibaza niba hari abantu babishima cyangwa batabishima nshishikajwe gusa no kumenya no kwibutsa ngo na Luteri yatangiye ntawe umushima ariko nyamara isi yose ubu ngubu inyinshi n'abaporo kurusha uko ari abagatolika inyinshi bagendera ku buntu kurusha uko bagendera kuri principe zo kubahiriza amategeko ubwo rero mwagarutse kuri principe z'abakubahiriza amategeko ba Luteri bagarutse bazavuka n'abandi ngendera Luteri w'umunyarwanda amen amen ngendera Luteri haleluya amen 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 amen